Yesu ashimwe cyane, dushima Imana yabanye natwe ikomeje kuturinda, iduhaye uyu mwanya kugira ngo twumve icyo umwuka abwira amatorero. Imana ishimwe cyane ko yatugiriye neza, tukaba twongeye kuboneka imbere yayo turi bazima duhumeka umwuka bazima, ni ishimwe rikomeye cyane. Imana ishimwe cyane ko ikomeje guhaba muri rusange. Reka rero tuyishimire maze dukomeze no kumva ijambo ryayo, byose mu biraza kugenda neza kubw'umugambi wayo, uko byose bikora uko ishaka kandi ikabikora uko ishaka bitewe n'ibyo ibigambiriye. Uwiteka Mana yacu, tugushimiye kuri mwiza, tugushimiye ko abanye natwe, tugushimiye ko waturinze, tugushimiye ko ukomeje kutuba hafi muri byose. Nushimiye imbaze kuri Imana za nushimiye imbaze kuri Imana ifite imbaraga. Mana turi imbere yawe muri amasaha, banza twemere cyane, banza twishimire. Reka amaraso abanza tubone cyo ukunda, uduhe kwezwa nawe, uduhe kwishimirwa nawe. Mu izina rya Yesu kristo, Mana ukomeze gutuboneza cyane. Mana tukwereka ijambo, Mana tugiye kumva, dufashe muri iri jambo ari bagiye kuryumva n'abazaryumva. Natwe Mana tugiye kurivuga, dufashe twese Mana, uduhe guhagira rwose mu nzu yawe. Mu izina rya Yesu kristo, uduhe guhinduka rwose Mana n'imiburo yawe. Ijambo rya Mana ribohora abantu mu izina rya Yesu. Mana ifite imbaraga gukora ibidasanzwe, urakoze ko ugiye kubana natwe muri byose, bisabye neza twese umwami wacu, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana, ku bice 21 niho turi busome. Turahera ku murongo wa 3. Yohana ibice 21 turere ku murongo wa 3. Maze ijambo rya tuvuga ngo, nuko Simoni Petero arababwira ati, ngiye kuroba. Baramubwira bati, natwe turajyana nawe. Barahaguruka bikira mu bwato, ariko bakesha iryo joro ryose ntacyo bafashe. Umuseke umaze gutambika, Yesu ahagarara mu kibaya cy'inyanja, ariko abigishwa ntibamenya ko ari we. Yesu arababaza ati, yemwe bana banjye, mufite ibyo kurya? Baramusubiza bati, ntacyo. Arababwira ati, nimujugunye urushundura iburyo bw'ubwato murafata. Nuko bararujugunya, ntibaba bakibasha kurukurura, kuko ifi zari nyinshi. Wa mwigishwa Yesu yakundaga abwira Petero ati, ni umwami Yesu. Niko Simoni Petero yumvise ko ari umwami Yesu, akenyera umwenda kuko yari yambaye ubusa, yiroha mu nyanja. Ariko abandi bigishwa baza mu bwato, bakurura urushundura rurimo ifi, kuko batari kure y'inkombe, ahubwo hari nka mikono 200. Bomotse imisozi babona umuro w'amakara n'ifi zokeje n'umutsima. Yesu arababwira ati, nimuzane ku ifi mumaze gufata. Simoni Petero yikira mu bwato, akura urushundura imusozi rwuzuye ifi nini 153, ariko nubwo zari nyinshi zityo urushundura ntirwacitse. Yesu arababwira ati, nimuze murye. Ntihagira n'umwe wo muri abo bigishwa be utinyuka kumubaza ati, urinde? Kuko bari bazi ko ari umwami. Yesu araza, yenda umutsima, arawubaha n'ifi nazo abigenza atyo. Amen. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ni ijambo ry'Imana. Icyo ni igitangaza Yesu yakoze yiyerekeye abigishwa be cyane, akimara kuzuka, akimara kuva mu mva. Hari ibitangaza byinshi yagiye akora bitandukanye. Rero ni ikintu kiri mu bitangaza Yesu yakoze akimara kuva mu mva. Rero Yesu yavutse nk'abandi bose, ariko ijambo ry'Imana ratubwira muri Yohana ngo, mbere na mbere hariho jambo, kandi uwo jambo yahoranye n'Imana, kandi uwo jambo yari Imana. Ibintu byose byaremwe nawe. Muri make nta na kimwe kiri ku isi kitaremwe na Yesu. Niyo mpamvu yemeye kwicisha bugufi cyane, aremera, araza avukira mu nda, amera nk'abandi bana bose, aremera yonka n'amashereka y'abantu, kandi we ubwiwe ari Imana.
yabikoze kugira ngo yicishe bugufi, kuko ijambo yatubwira ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura, kuko kunkurikira ntabwo ari ibintu bikomeye kandi n'umutwaro wanjye ntabwo uremereye cyane ku buryo byaza kuba byakorana kuba wankurikire. Rero Yesu akora ibintu byinshi cyane byo kwicisha bugufi mu buryo budasanzwe. Muri make agaragara nk'umuntu wihangana, noneho kugira ngo yereke n'abakene bose b'abandi bose bisuzugwa ngo ni abakene, ahubwo bose aze kubereka yuko ari umwami w'ibihe byose. yakoze ikintu gikomeye cyane, yanga kuba yajya kuvukira ahantu hakomeye cyane, ahubwo yemera kuba yajya kuvukira mu bantu b'abakene, ibintu bidafite agaciro, aremera bari bajya ahantu ajya kuvukira. Nta kindi yabikoze ari ukugira ngo agaragaze yuko we yicishe bugufi cyane imbere y'abantu bose. Buri wese afite uburenganzira bwo kumugeraho, icyiciro cyose waba urimo cyose wamugeraho. Rero niyo mpamvu Yesu yaziye abantu bose, ntabwo yaje kubw'abakire gusa, ntabwo yaje kubw'abakene gusa, ntabwo yaje ku barebare, ntabwo yaje ku bagufi, ntabwo yaje ku nzobe cyangwa ibikara, ahubwo yaje ku bantu bose baturuka impande zose, baturuka mu mahanga menshi atandukanye. Amena. Niyo mpamvu yabanye n'abigishwa biwe mu myaka igera muri 3, babana n'abigishwa biwe, babona ibitangaza Yesu agenda akora, akababwira ibintu byinshi bitandukanye, kuko yarababwira ngo ngewe nubwo mubona gutya iyi nzu, kuko baje barimo muri ku rusengero rw'i Yerusalemu, ariko Yesu arababwira ngo iyi nzu muri kubona gutya, iyi ngiyi nayisenya mu munsi umwe, nkaza guhita nyubaka mu minsi 3. Ariko ayo magambo, kuko yari amagambo bagombaga guhishwa, amaso yabo yari agisinziriye, amatwi yabo ntabwo guhita asobanukirwa neza ibyo Yesu avuze, ntabwo byari guhita bikunda. Ariko Yesu yajyaga ahora abibabwira byose, baje kubyibuka ari uko Yesu amaze kuzuka mu bapfuye. Uko icya mbere cyo iyi saha tuvugana, Yesu niwe usigaye afite imfunguzo zose, ari iz'ikuzimu n'iz'ijuru zose Yesu niwe uzifite. Uko icya mbere cyo akimara gupfa yakoze ibitangaza byinshi cyane bikomeye, yageze kuzimu, ahita afata Satani ahita amuzirika mu buryo budasanzwe, maze ahita areba ukuntu abera bose bari barapfuye, Satani yagiye bisatira uko yishakiye, bose arabafata, bose ahita bazamura, abakura muri bya bituro, abakura mu nyuru y'umwanzi yari abashizemo, maze batangira kugenda batembera umugwa wose, bagendagenda mu buryo budasanzwe. Ariko abigishwa biwe bakimara kubona Yesu amaze gupfa, bubundi bakurikiye Yesu bazi neza yuko agiye kuza kuba umwami wo kuza kuyobora iyi si yacu turimo. Bo nicyo kintu bari bazi, batazi yuko Yesu ntabwo yaje kuyobora iyi si, batazi yuko Yesu misiyo imuzanye atari yo kuyobora iyi si gusa, ahubwo yuko ari umwami w'isi n'ijuru. Bo rero bari bazi ngo ejo bundi namara kuhagera azatangira minisitiri, azangira depite, azangira senateri, azangira guverineri runaka, azangira meya runaka, azangira gitifu runaka. Ariko ntabwo ariyo misiyo yari yazanye Yesu mu isi. Yesu yaje mu isi kugira ngo abanze abohore indushyi, abohore bya bisenzegeri, abohore abantu bagiye babohwa mu buryo budasanzwe. Nawe iyi sanda kwifuriza yuko Yesu yabanza kuza akagera muri wowe, akabanza akakubohora, kuko hari ibintu byinshi cyane bigiye bikuboha mu buryo budasanzwe. Ariko Kristo aramusegeje ageze muri wowe, hari uko yakubohora, hari ukuntu yakubohora bikemera kandi bigakunda. Amena. Kristo abigishwa bakimara kubona apfuye amaze no guhambwa, ntabwo bigeze babyitaho cyane, bose bahise basubira inyuma mu murimo. Ariko impamvu nuko batari babona za mbaraga yarababwiye ngo icya mbere cyo igifite agaciro nuko ngomba kugenda, kuko ningenda niho muzabona umufasha, kandi uwo mufasha ubakwiriye ntabwo yapfa kuza tukiri kumwe namwe, kuko umufasha w'umwuka wera iyo yaje niwe ubakomeza, niwe ubahereza imbaraga. Rero nange ningenda niko muzabona uwo mufasha. Yesu niko yajya abwira abigishwa biwe umunsi ku wundi, abavuga ngo umufasha muzawubona ari uko namaze kugenda, ari uko ntakiri kumwe namwe. Amena.
rero natwe umufasha w'umwuka wera turamukeneye hagati muri twebwe. Ubwo icya mbere cyo tuzi neza yuko umuntu wese uvuga ngo ni umuntu w'Imana agomba kuba ayoborwa n'ikintu bita umwuka wera. Igihe cyose uzisanga utewe n'umwuka wera, uzamenye neza yuko kuvuga ngo uri umuntu w'Imana bizaba ari ibintu bigoranye cyane. Niyo mpamvu uwo mufasha naza azatwemeza ab'isi bazahita bamenya neza burya yuko ibyo twavuga yuko ari ukuri bakimara kubona umufasha amaze kutugeraho. Rero abigishwa be bose base basubira inyuma, buri wese asubira mu kazi ke n'ubundi yari asanzwe akoramo. Niyo mpamvu hari abantu bakurikira Yesu ariko bafite n'utundi tuntu bagiye bibikira ku ruhande, ukisanga umuntu afite ibintu runaka yagiye yibikira ku ruhande, ibyo bintu bihora bimugendaho, ugasanga hari akantu runaka rwose uwo muntu ahora yibitseho ariko gatari kuri ku ijambo ry'Imana. Ariko isanda kugira inama cyane ni wongere wisuzume, wongere urebe cyane, wongere wibaze cyane. Kristo namukurikiye ari uko ngo ambereze buriya bwami, ari uko yambereze buriya mwanya ukomeye cyane. Ariko Yesu yavuze aravuga ngo mwebwe abankurikiye mukaba mwasiga ibyanyu mukiri mu isi, muzabikubigwa inshuro 100, kandi ikirenze kuri ibyo ngibyo muzabona ubugingo. Niyo mpamvu ijambo nyamukuru dufite hagati muri twebwe ni ubugingo. Uko ibyo twashaka byose by'isi n'aba ngaba bose batirirwa basenga barabibona. Ari ibingibi dukeneye kuvuga ngo turashaka ngo za pawa, ngo dukeneye amazu, ngo dukeneye imodoka, dukeneye za visa, ibyo byose n'abantu badasenga barabibona. Ariko icya mbere cyo ijambo ry'Imana ritubwira ngo uwubaha Uwiteka akagendera mu nzira ziwe zose afite ibintu bigera muri 3 Imana yamuteguriye. Muri make uwicisha bugufi umutima wiwe, uwo ngo akubaha Uwiteka afite ibintu bigera muri 3 Imana yamuteguriye. Harimo icya mbere icyubahiro, harimo ikintu bita ifeza, harimo n'ubugingo buhoraho. Rero urumva icya mbere cyo kuba wagira icyo cyubahiro, ukagira izo feza, ukagira n'ubugingo buhoraho, aho ngaho bizaterwa nuko wicishije bugufi. Ariko icyo dufite cyane, hari abantu barimo barashaka kuba abantu ubundi barwanisha intwaro yagiye batsinda iteka ryose. Ariko niwongere wisuzume, ariko niwongere urebe cyane ukuntu uri kugenda, imifatire, imigendere yawe, imitekerereze yawe, umenye ukuntu witwara uri imbere y'Imana. Kuko igihe niki kugira ngo ufate umwanzuro hagati muri wowe, ejo utazisanga wasigaye. Amena. Buri Imana ntabwo izita cyane rwose ku gihe wamaze uba ahantu runaka, uba mu kintu runaka. Reka. Imana izita ku gihe wamaze uri mu kintu, urimo ukora iby'Imana ishaka. Kandi niko kuri kw'ijambo. Iteka ryose igihe uzisanga ibyo uri gukora biri difera cyane iby'Imana ishaka, uzamenye neza yuko aho ngaho ntabwo muzigira mwumvikana. Kandi niko kuri kw'ijambo pe. Rero banza wisuzume cyane, uko nuza kwisuzuma ntabwo uri buze kuba wagirwaho n'ingaruka z'ibintu bibi cyane bigiye kuzatera iyi si. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana riba ritubwiye ngo, niba ririmo ritubwira ngo Yesu yahageze, icya mbere cyo we akimara kuvugana nabo nta nubwo bigezeho mukabyibuze ngo bavuge ngo uri kuvugana natwe n'indi. Bose bakomeje gusinzira nk'ibisanzwe, kimwe nuko natwe isa dusinziriye nk'ibisanzwe. Ariko mpora ninginga Imana cyane nyisaba ngo igufashe, yongere igukore ku maso, yongere igukangure, yongere iguhumure. Isa wongere uhumuke cyane, ibyo ukora byose, ibyo uvuga byose ubikora ari mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Ibyo ugenderamo byose ubigenderamo ari mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu iteka ryose ijambo ry'Imana ashaka yuko ubanza ugasaba Imana. Imana ikakwereka icyerekezo gikwiriye. Uko icya mbere cyo Yesu yongeye kukuyereka, Yesu akwiyeretse iyi saha, yakwereka icyerekezo gikwiriye, yakwereka buri kimwe cyose waba uri gushaka mu buzima bwawe. Wowe icyo abanza umwemerere aza kuyobore, akubere umwami n'umukiza, akubere byose wifuza, uko nta na kimwe wageraho kitavuye mu bushake bwiwe. Amena. Igihe ni iki cyane ngo wongere wisuzume, wongere ibaze cyane ukuntu ubanye n'Imana, wongere ibaze cyane iminsi umaze
ukuntu uri kugenda imbere y'Imana, icya mbere cyo gifite agaciro ni uko wagenda imbere y'Imana ukangutse. Uko abantu benshi cyane barasinziriye mu buryo budasanzwe, ibitotsi biba byinshi cyane ku bantu, ariko niwisuzuma ntabwo uri buze kuba wagirwaho n'urubanza. Nuza kwisuzuma, Imana y'amahoro iraza kuba yakugira impuhwe, kandi uraza kuba uri umuntu w'umumaro, uraza kuba uri umuntu udasanzwe imbere y'Imana. Amena. Igihe ni iki ngo ufate umwanzuro kuri wowe, igihe ni iki ngo wongere wisuzume, igihe ni iki cyane ngo wongere wibaze cyane uko ngenda. Bigaragara yuko namaze guhumuka, nuko mbanye na Yesu imyaka mirongo ingahe, bikaza ko namaze guhumuka. Banza usabe Kristo yisa yongera guhumure, yongera gukore ku maso, yongera guhumure, kuko icya mbere cyo urasinziriye kandi uri impumyi, nawe urabizi. Nawe uri impumyi urabizi rega. Uko umeze kose urakuzi, uri impumyi urabizi yuko uri impumyi, ariko Kristo niyongera kugendera muri amasaha, yongera guhumura, yongera gukore ku maso, yongera gukangure. Kuko nagukangura urasobanukirwa neza urimo akora ibyo bitangaza uri kubona rinde. Uko ikibazo duze cyane nuko Imana irimo irakora ibitangaza, ariko ntitumenye uri kubikora kuko amaso yacu arahumye, ntabwo turi kureba. Ariko iramutse dukoje ku maso, twahita tubona yuko hari ibitangaza bugiri gukora ku buzima bwacu. Nuko yameze gutya. Amena. Yesu yongera kwiyereke cyane mu bibazo waba urimo isaha, yongera kwiyereke cyane mu buzima waba uhagazemo, yongera kwiyereke cyane muri ubwo bukene, yongera kwiyereke cyane muri ubwo bushomeri, yongera kwiyereke cyane muri iyo nzara ufite, yongera kwiyereke muri ibyo bibazo bitandukanye buri igisubizo, yongera kwiyereke cyane mu masengesho yawe uri gusenga, yongera kwiyereke mu bintu urimo urashidikanyaho, yongera kwiyereke mu buzima uhagazemo, yongera kwiyereka guhereza icyerekezo, yongera kwiyereke muri rusange. Amena. Amena. Niyo mpamvu akimara gukora icyo kintu, bakimara kubabwira ngo nibagende ngo banagure urushundura ibyo bwaho ngaho mu mazi, bahise babona amafi menshi cyane atandukanye. Ariya mafi 153 nasobanura imiryango cyangwa amanation 153 agomba kuzavuka, agomba kuzakira Kristo nk'umwami n'umukiza kubera ubutumwa bwiza. Amena. Yesu ashimwe cyane. Rero aho ngaho nibwo umwigisha Yesu yakundaga ariyo Yohana, niwe se avuga ngo nta wundi wakora ibintu ngibi. Ahita yibuka yuko nta wundi akora ibitangaza nk'ibyo usibye Yesu. Amaso yiwe atahumuka, amaso yabanje guhumuka mbere y'abandi bose. Rero Petero akimara kubwira Petero ngo ni umwami Yesu, Petero nawe n'ubundi ahita yisuzuma, yisanga yabaye umunyabyaha mu buryo budasanzwe. Amaze kubona yuko ari umunyabyaha, nibwo yese avuga amagambo ngo mwami mvi imbere, mvi iruhande, njyewe ndi umunyabyaha mubi cyane. Niko Petero nuko yese yibwira Yesu. Ariko nta hantu habi wagera, nta n'ibyo wakora bibi byatuma Kristo atakwakiriye isaha. Yesu yamugiriye impuhwe, aramugarura, yongera amugira umwana we, yongera amugira umurago w'ubwami bwo mu ijuru. Niyo mpamvu nkubwira ngo iyi saha Imana nyir'ijuru hari ikintu igushakaho, hari ikintu igukeneyeho, kandi ikirimo gushakaho wowe kiruta cyane ibyo waba uri gushaka. Ibyo uri gushaka byose biherereye aho Imana igukeneye. We banza ugende cyane, banza wemere Kristo, abanza gukore ku maso, abanza guhumure. Uko namara kuguhumura, uraza kumenya neza cyane icyo ushobora kuba wakora, niko kuri kw'ijambo. Amena. Tureke dusaba Imana iduhumure, dukore ku maso. Tugiye gusenga, ariko cyane winginge Imana igukore ku maso. Uko nigukora ku maso, uraza gute wisobanukirwa yuko uri umunyabyaha, uhita usobanukirwa cyane ibyo wakoze, maze usaba Imana imbabazi kubabarire, kuko Imana nikugendera mu buzima bwawe, ntabwo iri buze kugusiga gutyo. Iraza kuba yakubabarira ibyaha, kandi igire n'ikindi kintu cy'igitekerezo kizima, iguhereze n'icyerekezo cy'ubuzima. Iraza no kugira ukundi kuntu rwose bigenza mu gihe umaze iminsi uri gusengera. Imana iri kumwe nawe, kandi icyo ndivuganye nawe yisaha ngo icyo ikeneye gusa icya mbere cyo ni uko abanza ukayemerera, ikabanza ikakubabarira. Uri Imana nziza, ngushimiye kuri umunyembabazi nyinshi,
mu izina rya Yesu kristo. Mana, dusaba mu buryo bwose kristo muze, Mana iratubwiye cyane ko ujya utanga icyerekezo, ariko dusanze twarakomeje kuba impumyi. Banza dukore ku maso, maze duhumure mu izina rya Yesu. Humura uyu mudamu, humura uyu musore, humura uyu mugabo, humura uyu mukobwa, twese Mana duhumure muri rusange. Imbabazi zawe zongere tubonekeho ukundi, twongere tubabe kwemerwa nawe, twongere tubabe kwishimirwa nawe muri byose. Urakoze ko utwishimiye, urakoze kuri bugufi bwacu, urakoze ko utugarutseho, urakoze ko umugambi wawe mwiza kuri twebwe, urakoze ko uduteye inkunga. Bisabye nizeye Mana, nzi ko ubikoze, wa Kristo Yesu umwami wacu. Amen.